Mbaye ikaze cyane kandi mbashimiye mwese mwese mukurikirana Flash TV. Aya ni amakuru ku buryo burambuye, ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Confiance Uwimbabazi, ni amakuru kandi ayobowe na Alphonse Twahirwa. Mbaye ikaze. Ndetse w'intebe Dr. Ngirente Edouard yatangije ibikorwa byo kubaka umushinga w'ikoranabuhanga Kigali Innovation City uherereye mu cyanya cy'inganda cya Kigali kiri Masoro mu karere ka Gasabo. Minisitiri w'intebe Dr. Ngirente Edouard yavuze ko itangizwa ry'umushinga wa Kigali Innovation City ari ingenzi mu rugendo rw'u Rwanda rungana mu kubaka ku isonga mu ikoranabuhanga muri Afurika. Minisitiri w'intebe Dr. Ngirente Edouard yavuze ko itangizwa ry'uyu mushinga wa Kigali Innovation City ari ingenzi mu rugendo rw'u Rwanda rugana mu kubaka ku isonga mu ikoranabuhanga muri Afurika. Dr. Ngirente Edouard yijeje ko guverinoma y'u Rwanda izakomeza gutanga ubufasha bukenewe mu gushyigikira Kigali Innovation City. Minisitiri w'intebe Dr. Ngirente Edouard yahamagariye abashoramari b'imbere mu gihugu n'abo hanze kubyaza umusaruro Kigali Innovation City. Dr. Francis Gatare umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB yavuze ko uyu mushinga ufitiye akamaro igihugu ndetse n'abafatanyabikorwa b'u Rwanda mu kugeraho. Reka tumwumve. Uyu mushinga wiswe Kigali Innovation City mu by'ukuri kumenya ibintu bitandukanye. Icya mbere cy'ibanze ni ahantu hateganijwe guhurizwa ibikorwa by'abantu bashobora gutangira business zirimo zikoresha tekinoloji zivanga ubumenyi n'ibikoresho ahenshi bishingiye ku bumenyi buba bwavuye mu bushakashatsi. Niyo mpamvu hatangiye hubakwa ama universities. University ya Carnegie Mellon University niyo yahabanje, haza n'iyindi ya Africa Leadership University, ndetse hazaho nyuma na University y'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo ni ahantu hateganijwe gushyirwa ibikorwa bigamije iterambere ariko no gufasha abantu bashaka gutangiza business zishingiye ku bumenyi n'ubushobozi bwa tekinoloji. Inyungu ni nyinshi. Inyungu ya mbere ni uguha akazi abantu, akazi gatangira kaboneka nk'ubu ngubu mu bwubatsi. Ari akazi kajyanye n'ubwubatsi, gutunganya ahantu twatangiye twubaka imihanda, twubaka imiyoboro y'amazi, twushyiramo amashanyarazi, dushyiramo imiyoboro ya internet n'ibindi byose bikorwa remezo, kubaka inyubako noneho kuzaba byo ni imirimo. Hari akazi kazahabwa abantu bazajya bahakorera umunsi ku wundi. Noneho hari amahirwe y'abantu baza kuhatangirira business zabo. Duteganya yuko aha ngaha hazatanga imirimo ihoraho niba igera ku 50,000 kubera ko hazakorerwa ibintu byinshi bitandukanye. Naho kandi u Rwanda rwizihije umunsi mpuzamahanga w'umwuka mwiza n'ikirere gikeye, abikorera bakaba basabwe kurushaho gushora imari mu kuzana ibikoresho by'ikoranabuhanga bidahumanya ikirere n'abaturage bagahindura imyumvire bakitabira kubikoresha. Daniel Hakizimana yari ahatubereye. Ibinyabiziga biza ku isonga mu guhumanya umwuka mu bice by'imijyi, gucana inkwi, amakara no gutwika imyanda n'ibishingwe nabyo bikaza imbere mu guhumanya ikirere mu bice by'icyaro. Nubwo u Rwanda hari ingamba rwafashe mu guhangana n'ibintu ibyo ari byo byose byahumanya ikirere, ngo binakenewe ko izo ngamba zisobanurirwa abaturage mu buryo bwimbitse ku buryo bumva uburemere bw'ikibazo cy'ihumana ry'ikirere n'ingaruka bibagiraho, bityo bigatuma bumva uruhare rwabo mu gukumira icyahumanya ikirere. Dr. Charles Rebonimberi Kiporo ni umuyobozi ushinzwe iby'inganda mu kigo nyafurika gishinzwe guteza imbere ubumenyi bushingiye ku mibare EMS. Muri iki cyumba ntiwigeze ubona abaturage basanzwe, twari hano nk'abantu baturutse mu bikorera n'abandi. Icya mbere ni ubukangurambaga, hakenewe ko dufata ibyo twaganiriye hano muri iki cyumba tukabimanura hasi tukabisobanura mu rurimi rworoshye abaturage bumva, ku buryo basobanukirwa ngo ibi ni ibiki, bo babigiramo uruhare ki, bafite izihe nyungu mu kugabanya imyuka ihumanya ikirere. Reka mfate nk'urugero rumwe nahoze nerekana hano. Mu buhinzi abaturage bakwiye kumenya ingaruka z'ihindagurika ry'ikirere ku mbuto bashyize mu murima, kuko ibi ni ibintu bigira ingaruka ku muntu wese iyo tugeze ku biribwa. Ubwo rero icyo nizera ni uko kujya mu baturage ukirinda gukoresha imvugo ya gihanga yo mu ishuri, ukavuga ururimi nabo bavuga, ukabasobanurira ko kugira ngo ibinabiriya bishoboke bisaba ko tubijyanamo. That speak their language, but explain to them that for us to advance, we need to do this together. Ubwo kuri uyu wa kabiri tariki 10/2024 u Rwanda rwizihizaga umunsi mpuzamahanga w'umwuka mwiza n'ikirere gikeye, ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA
cyagaragaje ko u Rwanda rushyize imbaraga mu gukumira ibintu byose byahumanye ikirere ariko kinasaba abikorera kurushaho kongera ishoramari mu kuzana ibikoresho by'ikoranabuhanga bidahumanye ikirere nk'ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi n'ibindi. Icyakora abaturage nabo basabwe guhindura imyumvire bakajya bitabira gukoresha ibikoresho bitangiza ikirere mu gihe byageze mu gihugu. Faustin Munyazikwiye ni umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA. Ukurikije ahakiri imbogamizi, icyo dusaba bikorera icya mbere ni uko bongera ibikorwa bidufasha kugira ngo tugabanye imyuka yangiza umwuka duhumeka. Iyo turebye nk'imodoka z'amashanyarazi, moto z'amashanyarazi, nibyo koko zamaze kuhagera, ariko kuhagera ni kimwe, noneho kwihutisha kugira ngo zize ari nyinshi n'abanyarwanda bazigireho akse cyangwa se bazibone ku giciro gishoboka ni kimwe. Ariko nanone uretse ibyo abikorera twabasaba, hari nibyo dusaba abanyarwanda muri rusange, kuko imyumvire ni ikintu gikomeye cyane. Abo banyarwanda ni nabo bakiriya babo bikorera ku giti cyabo, nuko tugomba guhindura imyumvire tukumva inyungu dukura mu gukoresha tekinoloji zigabanya imyuka yangiza ikirere. Muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere icyiciro cya kabiri NST2, hagaragaramo ku Rwanda rufite intego ko mu myaka 5 iri imbere ruzagabanya imyuka yangiza ikirere ku kigero cya 38% hashingiwe ku bikubiye mu masezerano mpuzamahanga y'i Paris. Daniel Hakizimana, Flash TV. Arakoze cyane mugenzi wacu Daniel Hakizimana. Naho ubushinjacyaha bw'u Rwanda burasabira Hakizimana Abdul Rashid wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga nka YouTube kumuhamya ibyaha aregwa nko guhakana jenoside, gutangaza amakuru y'ibihuha n'ibindi, haganishwa igihano cyo gufungwa nibura imyaka 14. Hakizimana Abdul Rashid mu rukiko ntiyireguye icyaha ku kindi, ahubwo yasabye kurekurwa kuko yavugaga ko ntawamureze, ahubwo akaba yari yateguye ikirego cyo kurega umushinjacyaha umushinja aho ngo yiyitiriye uru rwego. Theogene Nshimiyimana. Biteganyijwe ko Hakizimana Abdul Rashid atangira kuregura icyaha ku kindi, gusa ahawe umwanya ngo yiregure siko yabigenje. Hakizimana Abdul Rashid yabwiye urukiko ko amaze imyaka irenga 3 afunzwe arengana nta cyaha yakoze. Hakizimana yabwiye urukiko ko nabaruwa nta nyandiko y'ubushinjacyaha yigeze abona imurega. Hakizimana ati nandikiye amabaruwa abiri umushinjacyaha undega musaba dosiye ngo nyige, ariko ntiyigeze yima kugeza nonaha. Hakizimana avuga ko n'umuntu ufunzwe nawe amureze nubwo ari muri gereza yarakwiye kurekurwa kuko n'iminsi 30 y'agateganyo atiwe yarangiye. Hakizimana yagize ati ngewe nyikatirwa iminsi 30 na centurira, ariko nategereje kuburana ubujurire ndaheba. Umucamanza yabaje Rashid nibi byarimo kuvuga ari inzitizi cyangwa yatangiye kwiregura. Rashid yamaze umwanya muto atekereza, umucamanza nawe ati nta kibazo komeza. Hakizimana yagize ati niha nyine kiri kumburanisha, ariko nategereje ko perezida w'urukiko rw'ubujurire afata icyemezo, ariko narahebye kuko iyi nteko ikimburanisha narayihanye bikurikije amategeko, nyifata ninyihambiraho. Rashid aravuga ibyo avuga bikurikije amategeko, yongeye ko umuntu ukekwaho icyaha agomba kuburana aho icyaha cyabereye cyangwa ahatuye. None we icyaha akekwaho cyaba cyarabereye i Kigali, akaba anari mu igororero rya Nyarugenge, bityo akwiye kuburanira i Kigali. Hakizimana Abdul Rashid yagize ati urukiko rwose rushinzwe kuburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imbibi ruri Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda ntirufite ububasha bwo kumburanisha ngo ujye kuburanishwa mu mujyi wa Kigali. Umucamanza yabajije Rashid niba ari cyo yavuga ku byaha aregwa. Rashid nawe ati natanze ibimenyetso ko ntawandeze, urukiko ruzabisuzume. Rashid yabwira urukiko ko atanze kwisobanura cyangwa kuburana, ahubwo urukiko rukwiye kugenza ibimenyetso yaruhaye. Hakizimana Abdul Rashid yabwira urukiko ko muri uru rubanza hashyizwemo iterabwoba cyangwa se ibikangisho. Hakizimana ati ribu yanditse ko ari ikiganiro nakoze tariki ya 26 z'ukwa 8 umwaka wa 2002. Ibyo bintu biva muri ribu bijya mu bushinjacyaha bikomeza mu rukiko, bityo si inyandiko yakorwaga. Hari umuntu wabaga afite flash disk wategekaga ngo bakore ibyo ababwiye, kuko muri uriya mwaka n'u Rwanda rwari rutaraba. Ubushinjacyaha
cyabwo bwahawe ijambo ngo butange icyifuzo cyabwo buvuga ko ibyo Hakuzimana Abdul Rashid avuga nta shingiro bifite ahubwo urukiko ruzagacira ikirego rwahawe rwemeze ko Hakuzimana Abdul Rashid ibyaregwa bimuhama birimo gutangaza amakuru y'ibihuha guhakana no gupfobya genocide hanishwe igihano cy'igifungo cy'imyaka 14 n'azabu ya miliyoni imwe Hakuzimana Abdul Rashid ahawe umwanya ngo avuge ku bihano yasabiwe yavuze ko n'umunyapolitiki yakwiye kwemerwa amategeko ko yanatanze ibimenyetso Hakuzimana Abdul Rashid ati njye ndi mukaga ndi kwitwaza itegeko nanyandika itanga ikirego yatanzwe byabimebaje urukiko rw'agaciro urwita ubushinjacyaha Hakuzimana wakunze gusoma amategeko mu rukiko yavuze ko ibiganiro yatanze ku muyoboro wa YouTube yagombaga gukosorwa na perezida wa Sena nk'umunyapolitiki cyangwa agakosorwa na RDB aho kugira ngo urukiko rwise umushinjacyaha yitwutire kujyana ikirego mu rukiko kuko yasimbutse inzego Hakuzimana Abdul Rashid yamenyekanye kuri YouTube akaba avuga ko ari umunyapolitiki niyavuze icyaha ku kindi mu byo yarezwe yasabye kurekurwa kuko avuga ko nawe amureze kuko n'umushinjacyaha umushinjije atamwemera w'umushinjacyaha ahubwo yari yarateguye ikirego cyo kumurega ibyaha umunani birimo icyaha cyo kwitira urwego gusa ku mushinjacyaha Faustin Mukunzi yavuze ko Rashid atari ugenda uko abashinjacyaha bajyaho niba ashidikanya ko atari umushinjacyaha yazareba iteka rya minisitiri w'intebe Rashid ariko ibyaha bitandukanye birimo guhakana genocide gutangaza amakuru y'ibihuha n'ibindi warabihakana byose bishingiye ku biganiro yatambutsaga kuri YouTube nk'uko byanagaragajwe mu rukiko azasomerwa mu kwezi kwa Ukwakira uyu mwaka tuje nchimi bana inyaza moja fe Rwanda arakoze cyane Tevujene Shimimana naho kandi Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi irasaba abahinzi bahinga ku buso bunini bahawe imashini zibafasha guhinga kuzibyaza umusaruro bityo bakiteza imbere ubwabo n'igihugu muri rusange ni imashini zatanzwe n'umuryango Health International binyuze mu mushinga wawo wo gutanga imashini Hero Tractor ni mu gihe bamwe mu bahinzi bazihawe bagaragaza ko bigiye kubaruhura imvune bahuraga nazo bahingisha amaboko bigatuma uhinga bitihuta muza honore yarahatubereye kuzazibyaza umusaruro bityo bakiteza imbere bubwabo ndetse n'igihugu muri rusange cyo twifuza ni umunyamazi kwari cyagiteza imbere n'ibiryango yanyu mukacaho mukagura mukagusha n'abanyarwanda kugira ngo nabo babone amaboko yo kwihutisha akazi kabo bityo twese imbere ibiganiro yacu bityo twese imbere ko dutuye bakoreye igihugu kugeza ubu imashini zifashishwa mu buhinzi 15 nizo zahawe abahinzi bahinga ku buso bunini aho ngo icyari igice cya mbere cyo gutanga izi mashini akazagenda hatangwa izindi mu byiciro Umuhoza Honore Flash TV naho kandi hari abaturage b'umudugudu wa Ruseke mu kagari ka Kambyeyi murenge wa Nyarubaka ho mu karere ka Kamonyi bavuga ko bafungiwe amazi abaturage bakavuga ko hashize umwaka nta mazi bafite nyamara barubakiwe ivomo rusange rikaba ritagikora ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko bugiye kureba iryo vomero uryo ryashizemo amazi kuko hari igihe isoko ishobora kuba yarayobye niba ari byo ikaba yasiburwa rikongera rigakora Rusagara mufu Valence abaturage batuye mu mudugudu wa Ruseke mu kagari ka Kambyeyi murenge wa Nyarubaka ho mu karere ka Kamonyi bavuga ko hashize umwaka wose bafungiwe amazi nyamara bafite ivomo rusange ryakoraga kuri ubu ivomo rikaba ryarashaje ritagikora cyangwa amazi hangaha tugiye kumara umwaka twarabuze amazi ukuntu byagenze rero ntabwo tukuzi twabonye baza bafunga ikigega cy'amazi n'uyu mwaka ugiye kurangira tudafite amazi ariko cyatumye ahagarara ntabwo tukizi dufite nka kilometero nk'ebyiri tujya kuvomamo amazi Reba kuva hano ukagera hariya ku muhanda hakuno dufite ikibazo cy'amazi cyane twasaba nk'ubuyobozi nuko natwe badushakira ukuntu natwe twabona amazi amazi bayajyana hariya muri NPD bo baravoma ariko twebwe hano mu mudugudu nta mazi dufite ntabwo tuzi impamvu ryahagaze kandi ahandi amazi araboneka rimwe na rimwe mu mavomo rusange aho muri kariya gasantere ko mu Kagarama mavomo rusange arakora none icyo twifuzaga ni uko mwatubariza inzego z'ubuyobozi impamvu iryo vomo ryahagaze n'ikibura kugira ngo tuvome umuyobozi wungirije w'akarere ka Kamonyi ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Uziel Niyongira avuga ko iri vomo atari kurimenya neza ariko bagiye kureba iryo vomo uburyo ryashizemo amazi kuko hari igihe isoko ishobora kuba yarayobye niba ari byo ikaba yasiburwa rikongera rigakora anavuga kandi ko hari uburyo buteganijwe burimo gukorwa kugira ngo umurenge wa Nyarubaka ubone amazi Kambyeyi
dusanzwe tuzi ko ufite ikibazo cy'amazi nubwo wenda iryo vomo precisement ntari kurimenya ariko dufitanye gahunda na WhatsApp ya Kamonyi yuko twari gukora hageraga amazi ava muri Murambi niyo yahagaburiraga mwe nari mwajya agira ibibazo ariko hari gahunda nyinshi igihugu gifite kizatugenera yo gukemura ikibazo cya hariya cyane cyane ari nk'umushinga uzatangira mu kwa mbere mu rugomero rwa Kagaga kandi muhabazaha amazi na Nyarubakirimo tuzajya tureba iryo vomero ryaba ryara ritagikora impamvu yaryo niba twakongera rigakorwa neza ariko mu buryo burambye niyo gahunda ihari icyo tugiye gukora ni ukureba iryo vomero undi ryaje gushyiramo amazi gute hari n'ukuntu n'isoko ishobora kuyoba ariko bayisibuye ikaba yakongera ikaba yakora icyo tuzajya na WhatsApp turebe icyakorwa mu iyi minsi urwo rugomero rutaraboneka. Si ubwa mbere mu karere ka Kamonyi hagaragajwe ikibazo cy'abaturage batabona amazi cyane cyane muri uyu murenge ndetse n'uwa Musambira. Kuri ubu hakaba hategerejwe igisubizo cy'amazi ku rugomero rwa Kagaga ruzubakwa mu karere ka Muhanga rukageza amazi muri iyi mirenge. Rusagara Muvunankiko Valensi, Flash TV mu karere ka Kamonyi. Harakoze cyane Rusagara rutubereye mu majyepfo y'u Rwanda. Nyamara twerekeze mu burengerazuba bw'u Rwanda aho ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka keretse ubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke igishushanyo mbonera kizafasha akarere mu micungire y'ubutaka. Ubuyobozi bw'akarere bwa ko bizafasha abaturage n'ubuyobozi kurwanya akajagari myubakire no kugena aho buri gikorwa kigenewe. Sitio Ndori arakomeza n'inkuru. Abanyarwanda bageze kuri miliyoni zisaga 13. Imibare igaragaza ko muri 2050 bazaba bageze kuri miliyoni zisaga 25 hatagize igikorwa mu bijyanye n'imiturire guhinga amashyamba imigezi n'ibice by'ubukerarugendo byaba bigeramiwe. Niyo mpamvu intumwa z'ikigo cy'ubutaka zatangiye gukora ibishushanyo mbonera by'imicungire y'ubutaka. Abdo Muhizi uhagarariye intumwa z'ikigo cy'ubutaka ziri gufatanya n'akarere ka Nyamasheke avuga ko mbere hagiye hakorwa ibishushanyo mbonera by'imiki ariko umwihariko w'ibyo bari gukora biri no gukora mu bice by'icyaro byose by'akarere. Hari ibishushanyo mbonera byagiye bikorwa ariko ugasanga bifashe igice harimo icy'umujyi rimwe na rimwe ugasanga hari n'ibice bimwe na bimwe bitagiye byitabwaho icyo gihe kigende cyari kigamijwe. Ubu ngubu rero navuga ko gifata akarere kose kandi kikareba buri butaka bwose. Ntabwo ari igice cy'umujyi gusa, hari igice cy'imijyi, hari igice cy'ibyaro, hari igice kizagenerwa ubukerarugendo, hari igice kizagira n'imbaraho gukura amabuye y'agaciro bigendeye ku cyo tubona nka potential cyangwa se akarere gafite mu mutungo wako, navuga ngo kamere cyangwa se wihariye w'akarere. Mupenzi Narcisse umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke avuga ko iki gishushanyo kizafasha abatuye aka karere kubasha guca akajagari mu bijyanye n'imyubakire. Ubutaka dufite buri umwe umwe abukoresha uko yishakiye. Iyo umwe rero akoresha ubutaka uko yishakiye akenshi bigendera ku nyungu z'umuntu ku giti cye n'ibigendere ku nyungu rusange, kandi tuzi ko ihame rikomeye tugenderaho mu micungire y'ubutaka ari uko tubutekereza nk'ubutaka bwacu ariko bukaba n'ubutaka tuzasigira n'abandi. Niyo mpamvu rero twakomeje kuganira n'inzego bireba kugira ngo tuzabone uburyo hashyirwaho umurongo nyawo wo gukoresha ubutaka. Uwo murongo ahanini ukava mu gihe mu gukora igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka. Ubu rero natwe ku rwego rw'akarere kacu hatangiye urugendo rwo kugitegura kugeza igihe tuzakibonera. Ibyo byose kikazaza gikemura bya bibazo twavugaga byo gukoresha ubutaka mu kajagari cyangwa se mu magambo make kubukoresha uko umuntu yishakiye bigendeye ku nyungu ze atareba inyungu rusange. Mu karere ka Nyamasheke igishushanyo mbonera cy'imikoresherezo y'ubutaka cyakoraga mu mirenge ya Kanjongo, Kagano ndetse n'igice cya Bushekeri ariyo mirenge igize umujyi wa Kakarere. Ikiri gukorwa n'iki kigo gishinzwe ubutaka ngo kizafata n'indi mirenge yose y'aka karere. Ngendi Sitio Ndori, iyi ni Flash FM.